Yose. Dore indirimbo nziza zahumetswe kandi zigifite umumaro, indirimbo zahumetswe zihumuriza kandi zigisha. Uwo bita Dawidi hamwe n'abandi bahimbye indirimbo zikoreshwa mu gusenga. Igitabo cya Zaburi gikubiyemo amagambo y'indirimbo zigera ku 150. Igitabo kinini rero, ni birumvikana igitabo kinini muri Bibiliya, ni igikubiye cyangwa gikubiyemo indirimbo zahumetswe. Mu yandi magambo, icyo gitabo cyose cyanditswe mu gihe cy'imyaka igera kuri, birumvikana, ku myaka 1000, igera ku 1000. Igitabo rero cya Zaburi kirimo amagambo akora ku mitima kandi yubaka ukwizera kuruta izindi nyandiko zabayeho. Mu yandi magambo rero, dusangamo ibyiyumvo bitandukanye by'abantu: ibyishimo, gusingiza Imana, kwishima birumvikana sasa rero, kwishima birumvikana sasa rero, umubabaro, agahinda no kwihana. Mu yandi magambo rero, bigaragara ko abanditsi ba Zaburi biringiraga Imana kandi bari bafitanye nayo imishyikirano ya bugufi, bari bafitanye umubano n'imishyikirano bya bugufi. Mu